avuga yuko Musenyeri Jean Damascene Bimenyimana musenyeri wa diocese ya Cyangugu akuriye abapatiri babiri Thomas Nahimana na Fortunatus Rudakemya bandika mu rubuga rwa internet leprophète.fr ejo yahaye ikiganiro abanyamakuru akabamenyesha ko Ecclesia Gatolika mu Rwanda kidashigikiye inyifato y'abapatiri. Musenyeri Bimenyimana ngo yanavuze ko abapatiri batari hejuru y'amategeko. Reka tubibaze Geoffrey Mutagoma Kigali. Amakuru yumvikanye kuri radio y'igihugu yavuze kuri Kiliziya Gatolika y'u Rwanda nk'itandukanye n'abo bapadiri bombi. Musenyeri Jean Damascene Bimenyimana wa diocese ya Cyangugu yavuze ko barandikiye abayobora diocese y'aho bapadiri babarizwa n'abakristo baho ngo bagaragarize ko inyandiko zabo zibangamiye Kiliziya n'umuryango nyarwanda. Musenyeri Bimenyimana kandi yumvikanye kuri radio y'igihugu avuga ko kuba bari abapadiri bafatirwa ibihano biri mu maboko y'inzego nkuru za Kiliziya Gatolika zisumbye za diocese n'inama nkuru y'abepiskopi kandi ko bisaba igihe. Gusa umwe mu basenyeri baje mu nama yahuje minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'abakuru b'amadini yabaribukije ko Padiri Thomas Nahimana na Fortunatus Rudakemwa ari abanyarwanda leta y'u Rwanda ifite ububasha bwo gukurikirana mu rwego rw'amategeko kubirebana n'inyandiko zisohoka ku rubuga rwabo rwa leprophète.fr. Bimaze kugaragara ko inyandiko zisohoka kuri ruriya rubuga zibihiye cyane abakuru b'idini Gatolika mu Rwanda batagihwema kuvuga ko zihungabanya umutekano w'igihugu. Nyuma yo kumva ivyo rero twaciye turondera Patiri Thomas Nahimana manza kumubaza ivyo avuga kuri ayo makuru. Mbere tugomba gutandukanya nivyo musenyeri yavuze koko n'ivyo ibinyamakuru by'i Kigali byivugira. Icya mbere maze kubwira abanyarwanda batwumva ubu nuko ngiye Padiri Thomas na mugenzi wanjye Padiri Fortunatus nta kibazo dufite hano rwose. Hanyuma rero musenyeri koko aramutse yaravuze ko dushobora gukurikiranwa n'amategeko ntacyo yaba yarabeshyeho. Ntabwo turi hejuru y'amategeko natwe turabyemeza. Ikibazo gusa rero nuko nta cyaha dufite. Kiliziya ntishobora kuduhana kubera ko yaduhanira se kubera ko twavuze icyo dutekereza tukemerera n'abanyarwanda kwandika icyo batekereza. Ibyo n'uburenganzira bwa buri wese. Na Musenyeri Yohani Damascene Bimenyimana uyobora diocese ya Cyangugu yabyanditse mu rwandiko yashyize ahagaragara ku itariki ya 1 z'ukwa gatanu uyu mwaka. Ni uburenganzira bwa buri munyarwanda kuvuga icyo atekereza ku buzima bw'igihugu cye. Natwe rero turi abanyarwanda nk'abandi, natwe dufite ubwo burenganzira. Leta ntishobora kuduhana kubera ko nta cyaha twakoze. Uwumva hari icyaha twakoze azakiturege tuzakiburana. Nabonye babeshye cyane mu binyamakuru bari kwandika i Kigali. Babeshya ngo twagiye twibye amafaranga, babeshya ngo twitanga amacakubiri. Ibyo bintu byose ni ibinyoma. Niba kuritera ubwoba aho ngaho bareke batuze twumvikane, bumvikane n'abanyarwanda, bareke abanyarwanda bisanzure mu gihugu cyabo bavuga iki bari ku mutima, abababaye babisobanura. Anamuvuze ko ibi bivugwa byose ari ibinyoma. None Musenyeri Bimenyimana nta kete yandikiye aba ishengero aho muri bababwira yuko ngo badashigikiye na gato ivyo mwandika. Uyu musenyeri ntavyo yagize, ntacyo yandikiye aba bakuriye ngaho. Reka nabyo tubivuge ku mugaragaro bisobanuke, bareke kubeshya abanyarwanda. Musenyeri Yohani Damascene Bimenyimana uyobora diocese ya Cyangugu ari nawe udushinzwe yanditse urwandiko ku itariki ya 1 z'ukwa gatanu ejo bundi. Urwo rwandiko rurimo inyigo 3 z'ingenzi nizumvikane neza kandi ndibongeye kumubekera ibyo atazi. Icya mbere avuga mu ngingo ya 5 y'urwo rwandiko nuko buri munyarwanda afite uburenganzira bwo kuvuga icyo atekereza ku buzima bw'igihugu cye n'abagituye. Icya kabiri nuko Musenyeri Damascene Bimenyimana yerekana igituma umupadiri ashobora guhanwa, kuko abapadiri babujijwe kwinjira mu mashyaka ya politiki n'amashyirahamwe ya politiki batabifitiye uburenganzira bwa musenyeri wabo. Ibyo nta kibazo kirimo, turanabyendera rwose 100%. Nta shyaka rya politiki turimo, nta shyirahamwe domo nta cyaha kirimo. Icya gatatu musenyeri avuga ni ukuvuga ngo ibyo abo bapadiri bandika ku rubuga rwabo cyangwa se bakareka abandi banyarwanda bakabyandikwaho ntabwo ari ubutumwa bwa Kiliziya aba ari bo byabazwa. Ibyo nabyo turabyemera 100%. Twebwe abapadiri ntidukeneye ko musenyeri aduha uruhushya, ntidukeneye ko Kiliziya y'u Rwanda iduha uruhushya, ntidukeneye ko Kiliziya y'Iroma iduha uruhushya kugira ngo uburenganzira bwacu tubukoreshe. Aho rero ndumva nta kibazo gihari. Musenyeri asanzwe yandikirana birumvikana n'abepiskopi bahana, ashobora kubabwira impungenge afite n'uburenganzira bwe, ariko rwose nta kibazo tunafite hano ga ni ibihugu byigenga, ni ibihugu byubahiriza uburenganzira bwa muntu. Bazi ko buri wese ashobora kuvuga icyo atekereza uko abyumva, ntawe umujyana mu rukiko nk'aho iwacu bahita bumva rwose iyo uvuze icyo utekereza ngo wabangamiye inyungu z'abari ku butegetsi, ishyano rikaba riraguye. Hano barabyumva nta kibazo bafite, nta kibazo dufite n'abusa n'abanyarwanda babimenye. Nko mu majambo make kuvaho mutangure kwandika ikinyamakuru Le Prophète
muvuga ko mwebwe n'umusenyeri wanyu John Bimenyimana imigenderanire imeze gute? Twebwe ntabwo turi mu Rwanda, turi mu mahanga, ariko tuzi ko nta kibazo na busa dufitanye na musenyeri wacu. Icyakora ikizwi cyo nuko muri icyo gihugu abayobozi b'igihugu bekaga bavuye hasi, ntawe ukirya ntawe ukiryama ntawe ugisinzira, barashyira presiyo ku bayobozi bakirize ngo niwe duhana, ariko bazaduhana nta cyaha dufite. Ngira ngo nizo mpunyenge abasenyeri bacu bafite, ariko nta kibazo dufitanye nabo, turabumvira turabubaha nta kindi. Patiri Thomas Nahimana.